Ndi Papa Sava. Ariko kugira ngo njye sindimo ndagagariramo, kugira ngo nanjye ayo makuru ndayafite. Uri kujya, komeza uze, komeza uze, komeza uze, turi aho ngaho. Shaka ko mutagenda, ninde ubabwiye ngo muture aho kuzi ko muri ibi bibwa? Komeza uze. Bite byanyusha? Uyu munsi ntabwo mwakoze? Mwakoze. Ubu tukarimo. Nese ibyo bintu mubijyanye? Tubijyanye ku ishansi. Iye. Hakurya iriya mutazi se, mu gihe aho mutazi? Kapitani yari yatubwiye ko mufite indi shansiye, yari atubwiye ngo tubijyane. Kwande nyine niho mbaza. Harya yavuze kwande sha? Ni hakurya iriya kwa Piganzenze. Piganzenze? Piganzenze se nawe ari kubaka? Amaze n'igihe zarayigerereye. Ibisa mubikuye ku kazi, ishansiye yayo. Kuki mubijyanye aho ngaho kwa Piganzenze nyine? Ariko kapitani kuvuga ngo njyewe uyu munsi ntabwo mwankoreye rero. Kandi turi mu kazi. Gutese twakoze, hariyo n'abandi basigaye bari gukora. Kuki natwe tukarimo? Ese mukaba mujyayo? Nyine kapitani yaratubwiye dutabanyukana ibintu ho gato, duhite tugaruka dukomeza akazi. Muvanye ku ishansiye yanjye mubijyanye aho kwa Piganzenze? Winjanyari kapita. Harya warumbwiye ngo ukeneye ibiki? Hano hari umuyaga sindi kukumva cyane. Vuga cyane. Yego. Warumbwiye uti ukeneye ibiki? Imifuka ine y'isima. Warutunze kangahe? Ubu ni ubwa kane. Ubwa kane? Kane. Nawe? Nanjye ni bwa kane. Nawe ni kane. Nanjye ni kane. Uti imifuka ine y'isima? Harya ubwo igura itera? Okay. 11. Ubwo ni 44. Transport sigenda ite? Ariko mba nagwa abafundi bangaye nkagwa abayede bangaye. Nta soni. Wiki? Oya nawe, oya papa. Gusa urumva byabamo. Na hanyuma kwambwiye ko bayigura muri quartier, bayiguze muri quartier bakayizamukana bakabona gutangira akazi. Harya uri ubwo se kuri shansiye yawe uri gukora iki? Hanyuma abo ngabo barimo kwikorera ibikarayi noneho nibo batavunika se? Oya, niba mutangira saa moya babwire bagere kuri aho ngaho uyigurira saa moya, uyigure bayikorere niyo minota ibarirwemo. Ibindi wari ukeneye ni ibiki? Ngo iki? Naryo ryashize se? Irimeze rite? Gusa ubwo urashaka kumbwira ngo ibinuza byagiye byiyongera? Oya, oya, oya rwose. Ubwo sawa. Ikindi ngo iki? Ariko nawe ubu ntengushye kabisa, ubu ntengushye. Ariko uzi ikintu kigiye kuvaho, uyitaga enjenyeri rirava usigara urenjenye, urenjenye kabisa, urenjenye pe. Niba utazi gukarikira amametero kare umenye uti iki gikuta gifite aya, hanyuma hasi hafite aya, aha hafite aya ngaya, urenjenye kabisa, urenjenye. Ariko ubwo ntabwo urimo kwibaza ngo ndatanga amafaranga angaya yo kuya, ubusa nisanga adahari nayaye mbese yo ku gikuta. Kuko ari amakaro kabisa ko yahendaga, ubwo ndayakura hehe koko? None se sibyo ndimo kukubwira? Niba ubaza izo metero kare ntabwo bari bijyanye no kugira no kuvuga ngo noneho turayaguze, ushaka gusanga yariyongereye, shyiraho na transport byafuma. Ni nkuko nabikubwira gukagura menshi noneho oya rwose mujye inama mwese muhurize hamwe kabisa. Nizere ko nta kindi ari ibyo ngibyo, nta kindi ubura. Iki gusa ayo mafaranga nayakuranye ko biransaba kuguza rero, ariko ubwo urumva imibare mwamunkirishijemo nese amatiyo. Urashaka kumbwira ngo noneho ngo ikibanza cyiyongereye aho wari wapimye metero ziriyongera, ubu warapimye metero ziriyongera, byagenze bite? Nayahese? Amatoya Ibyo mubwira ayo matiyo rero, urumva umuntu wari wayaguhaye nawe yagiye aguha amagufi ye kandi yarakubwiye afite peseri ya 6 milimetero. Yari yabaye aro, yari yabaye aro, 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 aro boss. Ubukire nabwo buba butagize, ariko mwabikora iki? Ongera ushyira hasi wagicucu, ongera ushyira hasi. Ako ibi bintu murazabigira ati mwabicucu mwe, ubu ngubu muracyari mu nzira njye nahere mbabwira. Ni boss. Boss iki se? Ukuvuga ngo ibi bintu urabona biragiye. Se bagatumbagana. Twari dutuye kugira ngo turuhuke, kugira ngo duhite tubona uburyo twihuta na speed ya hariyaje. Boss ntukajye unadukoresha nk'amapunda. Ubu muzabikora kugeza ryari? Ubu muzabikora kugeza ryari kwese? Ariko ubu tugiye kwihuta nta kibazo. Kwihuta se ujyayo kwihutishwa n'umuyaga. Tujya kujyana ibiro 50 tukagarura ibindi biri 100 by'umucanga, urumva twuko twabura kuruhuka. Muzaba abantu babanebwe kugeza ryari? Ntushoboye guponda isima, ntushoboye kuzamura bloke, ntushoboye kwikorera iki, ntushobora kugira ikintu kimwe ukora, uragusa urasamye. Utu tuntu tubiri twe tukorera kutugeza hakigoryo. Tugiye ubu ntago tuba twakoze windeba ubusake. Ubu se wakwikorera sima. Muzanebwa kugeza ryari? Niko nsabima. Ugira ubwenge. Ugira ubwenge. Ntabwo ariwe mbaza. Ugira ubwenge. Tabugira sura nari degede. Nasubiye yagira ubwenge mukamuki cyangwa muzi n'ukuntu akazi kaba kanyishariya. Wakigoryo iyo bose ari kunuka kwishanze ntabwo bawumva. Se ko twari twavuganye ko ngiye naje gukura amashanyarazi, insinga kwaba wambwiye ko zitaraza. Bose wakinuwe iyo ari kunuka ngo akazi ntabwo kagenda neza ntabwo wumva. Ibintu byo kuderivaringa ubundi twari twabivuga. Nagaruko barabashyiramo imiyaga mwabashenze. Muri aho ngaho muricaye gusa muranegetse, mwatumbaganye murimo murarya gusa murarya muragira gute. Ubu muri buhembeshe. Kadukoreshe speed twihute none. Ukora speed se ukora ibispeed biki wowe wakintu. Ubu uri buhembeshe wowe. Hembesha se sinikoreye imifuka ine ku munsi. Kikorera ubusa. Kumwe se senyise. Senyise. Ako boss yawe ikira mu kimbo cy'abayede nka. Sintarane n'amagambo wanjisho. Ariko nsabima. Mungubu ubu boss aramutse ageze kuri chance agasanga mudahari. Ubu namubwira ngo iki? Namubwira ngo ikira. Sibyo biratureba. Ceceka aho ngaho kahambirwa. Ibyo wamubwira. Wigira ibintu by'ibigoryi bukanebwa gutyo. Ubu umarana ku chance akazi kuruka. Taka. Reka rero ngiye mbabwire. Jyabu nabahurutura ngahita mbirukana none ahangaha. Inzara ikagenda ikabica mukarwara bwa kimwamiri imbirimo. Urumva? Twatubonye dukuzera. Mbona kubonye ukuze. Uzakurura kwisi. Akuzi ko wajyanga iriya chance yawe niho umuntu yamereye amenyo. Ariko sensa bima reka tushyire tureke gukabya ibintu. Reka tureke gukabya ibintu. Ubu kanya saa 6 ziragera muze murye. Ni mukanya nibigera muze muhembesha. Abandi muri kubavunisha kuri chance. Ntabwo wari uri muri departement ipondo umucanga. Wose kuri mu makaro usenziwe ubu ngubu uri ku chance. Igihe nababwiriye ubu ngubu gufata utuntu tubirano ukatunyarukana ukadukubita ku chance ukagaruka ni ibintu byari kwatwara ibintu urugendo rurimo. Reba uriya musozi. Muterure tugende mwabashenzi. Terura vuba se. Hari harimo akabazo ka. Toka hapo. Akabazo ka teknika wakagumana. Reka nkubwire Nsabima. Ngiye uramemukira kandi ugiye nagiye nkurambararaho. Nagiye nkurambara ariko uramemukira. Uramemukira. Niba ibibazo byo gukorana na mwene wanyu. Kibazo yo gukorana na mwene wanyu gushyize kwishatse gukontorora ibintu uzo wicara urye unurangiza none umaze kubyimba urimo kukuza unyigiraho gutyo. Nsabima nkwirukane. Mwirukane. Uramwirukana ngo ajye. Ese boss wari uri hano? Wari uzi ko ndi heza? Wumvaga ndi? Ngaho nyirukana. Twirukana. Sorry kabisa. Sorry nari ndimo kubabwira ngo nyine baze kwishansi tujye gukora akazi tukarangize nyine akazi tugakore vuba. Kuye chance yese. Iyi chance ye. Kwishansi nyine chance ye. Kaja ngo ni kwa piga mapenzi ni kwa piga nzenze. Kwa piga nzenze. Muri uru Rwanda ahantu z'urugo ruhahira urundi ni he? Njye na piga nzenze dufatanyije chance. Acha Mungu na urabona ni kwa kuntu umuntu nyine avuga ati reka nyuze isima hano none duhita tuyizamura kuri chance none yagire vuba asanga bamaze kugira ku buryo bagenda banyuza hano inshuro enye banyuza hano inshuro enye. No kuri nta inshuro enye mutunze kangahe sha kane iyi si inshuro ya kane ntabwo ariko kandi nikoreraga imifuka ibiri. Uyu nguyu yashinzwe sima ashinzwe amakaro kane nshinzwe amatiyo kane inshuro ya kane nikorera wowe ntaso ariko nta n'ubwenge ugira ntunagira n'ubwenge uri kumcyeta ibikoresho ukangurisha ibindi. None utagira ubwenge da ngiri ni idegede si inshuro ya kabiri ngufashe ariko patron no kuri ubwa mbere ntago mwampyetesheje isima murimo babazanira itaka si inshuro ya kabiri ngufashe. Ariko sumusa reka twumvikane kabisa reka noneho tuganire nk'abantu b'imfura kabisa sibyo tuganire nk'abantu rwose pe koko ku nzu y'9 ku 10 urambyetaho ibi bintu imifuka ine ya sima ubwindi sinyizi umbyetaho metero kare zingahe z'amakaro umbyetaho izi mpombo umbyetaho amarangi kandi warangiza ukabeshyera abantu ngo isima ngo ntiba yuzuye ngo amarangi ntaba yuzuye. Mani mwaretse gusebya abandi bantu namwe mwisebye. Uyu muntu yagiye gukora irange ntiyaryuzuza. Uwakoze isima ntabwo yujuje. Rwose patro aho ngaho ndemera ikosa. Iki kintu uzi icyo kimara? dekametero. Uzi ikimara? Iyi ni metero niyo gupimisha nyine mu. None ku buryo ujya gupima rongeri y'ahantu itiyo izanyura. Iri tiyo rirongera rikikuba. Kandi ngo ni enjeri kuba mu by'ukuri. Urapima metero kare z'ahantu hazajya amakara. Harongera hakikuba. Si wambwiye ngende ngura bene buriya bwoko umbwira uti hariya ntabwo habonekamo ibice byinshi, ikindi biteganyijwe bitewe n'uko twagiye tuyubaka. Uzi reka nkorohereze. Nabyemeye pe, kandi rwose ntabwo ngiye ubonye se ngenjuriye wenda byo kuvuga ngo shyizemo byo muri iki gihe ubu urabona uri iki mwana wa mama. Bosi wanjye rwose pe njye ni umuntu w'imbwa itereye aho ngaho kuko urumva imbwa se yerega ndi umuhemu. Iyo murimo kuvuga imbwa uzi ko hari imbwa igura 300,000, uzi ko hari imbwa ikora akazi utakora wowe. Basi ndi ikibwana ikiyihe kiboboriya y'umusega cyangwa wenda ube nk'imbwebwe pe naba n'imbwebwe. Reka rero nkwereke wa mugani ko yakuri imbwa ukaba ikibwana ukaba umusega ukaba ibobori ukaba byose nturi byose. Ndi pumbafu zero. Uri pumbafu zero. Ariko reka nkorohereze rero pumbafu zero musega bobori digidigi. Reka nkorohereze, ntabwo mbajyanye mu buyobozi, ntabwo ngize nte wowe nabo mwari mufatanyije kunyiba. Nimwikorera ibyo mwikorera rwose mukomeze naho ngaho mwari mugiye. Sinzongere kubabona ku ishansiye yanjye, ntago mbajyanye mu buyobozi, simbabwiye ngo ni mubigarure. Ariko patro urumva naba ngaba baba babaye nabi bigoryi ntibagire ubwenge bwo kumenya yuko wenda turi kuguhemukira, ariko nkanjye wenda nkurikije ikosa nakoze nibye pe nutu warubonye. Ubwo rero wisunyirukana aho naba ndenganiyemo kuko wanongezemo 200,000 rwose wamfasha. Nje nemeye ikosa, ariko ikibi si uguhakana ikosa mwabavandimwe, ikibi si uguhakana ikosa. Nje ikosa none se ko nabajyanye mu buyobozi, unyirukanye akakanya ko nabajyanye mu buyobozi wamundenganyije kubera yuko nje wanongezemo 200,000, none nje wakwihangana ibyo 200,000, none nje tukareba ukuntu tubibara, warangiza kubibara none ugakuramo arasigaye. Nje ukihangana rwose wa mubyeyi we ku buryo utahita unyirukana muri aka kanya, kandi nawe warongezemo nanjye amafaranga kandi nakoraga akazi kawe neza n'iki byose. Ushobora guceceka nkavuga ndakubwiye ngo sinkwirukanye, urumva sinkujyanye no mu buyobozi. Nimwikorera ibyo mwari mwikoreye mukomeze kwa piga nzenze harya, mukomeze kwa piga nzenze. Ayo mwari mugejejemo kuri chance yanjye, ayo abonagurije n'iki, sinzabona isura nimwe muri izi ngizi zitungutse ku ishansi. Oya uretse kumvikane nari nkugezemo 200,000 ngewe warundi bo 200 200 ariko fata umufuka. Oya buretse nje nurunye nanone ubwenge ndareba buretse nsabima twumvikane nk'abantu b'abavandimwe. Ngewe nkuko wari ubivuze haruguru rwose pe ngewe tutaramutse tugize ibintu by'inkurikizi byo gukurikirana, ngewe rwose pe ndabyemera. Nkuko wari ubivuze reka turangizanye nk'abavandimwe wa mugani wawe tuzafite nandi twazahurira nta kibazo pe. Mwikorere hanyuma mugire mwikorere mugire mute. Icara we, ariko uzi ko mwashyukiwe. Ubwo rero mwumvisha mbivuze mwumva koko ndabaretse. Ubwo se njye n'abajura n'abaseba n'abasebya naba mbaye iki? Uretse mpamagara abayobozi, uretse mpamagara abayobozi kurya hamagara ubuyobozi patro, ariko njye nabyemera, njye nabyemera, ariko nabyemeye ariko patro ceceka nawe cyayicara utavuna amatiyo y'abandi dore n'ubundi umva patro njye nabyemeye, ariko ntabwo ari ngombwa. Umva mubyeyi ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa ku telefone twana umva ntabwo bari cyagiye. Oya twanahurizamo ariko wagize nuko mukorera Imana koko mukorana n'abakuru.